Abwira wa mukobwa ngo nabanze agende yerekane iwabo w'umuhungu. Iwabo muhungu. Ngo kugira ngo bamushime. Noneho umukobwa akamubwira ati: "Se we, ndagenda iwanyu babanze bandebe, nibatanshima ntabwo tuzaba tukibanye." Ngo sha, ngo byagora ngo kugira ngo tubane nyine iwacu batakwishimiye. Urumva umukobwa noneho aranga. Amaze kwanga, ikintu cyabayeho, umuhungu yahise afatirana n'undi mukobwa. Gute? Nyine urumva wenda niba uwo Umukobwa yanze kwiyerekana. Yanze kwiyerekana mbere y'uko basaba. None se wa mugani we, umukobwa we yangiye kwiyerekana ikivuga? Nase umukobwa we yari amamo kumubaza ati: "Ese iwanyu?" Muraho neza, mumeze mute? Turaho neza, twebwe tumeze neza, turashima Imana. Mumeze mute, bantu bo kwa mama Ariyeri? Nawe mushasha, turakuramukije. Wowe utubonye ari ubwa mbere, uravugana na Mutima Ukeye Betty, niwe urimo kubaramutsa. Mumeze mute? Twizere ko mumeze neza. Mwa bantu mwe, tubahaye ikaze. Reka duhere noneho, reka mpere ku bantu ba Nairobi. Abantu ba Nairobi, mumeze mute? Murakomeye? Abantu bari Kampala, abantu bari dukurikirana bari mu Rwanda, bari Bujumbura, barambujije ngo kubanza muri biriya bihugu by'amahanga. Mumeze mute namwe mwese? Twebwe tumeze neza. Umeze ute, madamu? Muraho neza. Karibu ku muryango wacu w'amahoro n'umutuzo, umuryango w'ibyishimo. Turabamukije mwese aho muherereye. Turasuhuza abantu bose b'Abanyafurika bumva ururimi tuvuga. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Murakoze. Umeze ute? Meze neza, ndashima Imana. Urashima Imana, nta bantu ushima? Hagiye umuntu yavuze ngo arashima Imana, nta bantu baba barimo? Aya, icya mbere ni Imana, abantu baza nyuma. Abantu baza nyuma. Hari abantu barimo gushima muri iyi minsi? Bakeya. Bande? Bashimire kuri kamera. Mbavuge mbavuge? Ushobora kubashira wenda ati: "Ndashimira kanaka." Ushobora guca ku mayange. Ndashimira abakunzi bacu badukurikirana badahwema, abantu baza tuzadushyiraho ikiganiro akaba abantu ba mbere babanza kugira. Ikindi, ngiye gushimira umuntu, umva, aradukurikirana 5 kuri 5. Simvuze ko n'abandi batadukurikirana, ariko ngiye kuvuga uwo muntu. Umbabarire mubyeyi nyakubahwa, si ukugusuzugura kuba ngiye kukuvuga amazina. Urabizi ndagukunda, turagukunda cyane kandi turagukunda turi benshi. Ndasuhuza umuntu bita Bisogo. Turagukunda aho uri hose. Imana ikomeze iguhe umugisha, Imana ikomeze ikurinde. Ndasuhuza n'undi muntu bita Nishimwe Betty. My name, uwo muntu ari bumugereho. None ejo bundi yabonye yatanze agatima kawe, atanga agatima kanjye, atanga agatima ka Rugenza. Karugenza ese? Utarugenza turagira hano. Oh, igipfe yatanze yabanje umutima wanjye ngo utu dutima ni utwa Samaza. Ngo ni udutima ngo ngo ni ni utwa utwanjye. Samaza. Ngo utu dutima ngo ni utwa Betty, ngo utu dutima ngo ni Noneho utwa hari na Gipfizi. message ye nabonye inbox iciye ku wundi muntu, ntabwo yayiducishijeho. Ndacyarimo Yayicishije ku wundi gusuhuza. muntu. Ndasuhuza undi muntu bita Toto Flora. Njyewe ntabwo namuvuga. Kubera? Kubw'umuco wacu tugira. Hey, okay, yitiranywa na nyokobukwe. Oya. None se hari uwundi muco? Mu muco wacu usibye si ugutsinda Hari igihe nyokobukwe? bataba bitiranwa nawe. Oya, ari we ubwo wenyine. Nabyumvishije. Sawa. Toto, ntuza Toto, ndagushuje aho uri mama, uza udukurikirana cyane cyane, nawe aza yohereza Nta udutima. Aza Ariko se yohereza udutima. Reka nkubwire, ntabwo twavuga ngo turasuhuza, tugiye kuvuga ngo turasuhuza kanaka, twaba tugiye kuvuga message z'aba, kuko abantu bacu niba hari abantu batagiye babura. Tuzongera dusuhuze abandi mu Tuzagira kiganiro tuzaba tugenda ikiganiro dusuhuza abantu. Cya kindi ngo uribuka ikiganiro bajyaga bakora? Intashyo. Intashyo cyangwa izasabwa. Izasabwe. Icyo kintu kiracyabaho? Byaracitse. Twizere ko mumeze neza. Twaba turi kurimo gusuhuza abantu bacu ba hano noneho. Reka nsuhuze n'undi muntu wavuze ngo nshime abantu, mpashima ngo hey, uyu muntu arakomeye. Reka mureke nawe nyine uhite umwibwira. Ndasuhuza abana ba Kabare. Mumeze mute mwese aho muherereye? Abana bo ku Karo, mumeze neza mwese? Baradukurikirana. Hari n'abandi bana, abantu b'iwacu, iwacu ku ivuko, Muri Edeni. Abanyakabara bagiye badukurikirana. Njyewe Nabo aho ngaho turabaramukije. sinahabaye. Yego, ariko nyine hari nk'ukuntu umuntu aba azi aba ngo uyu muntu akomoka hehe, agakurikirana utanamuzi, ibiki n'ibiki. Abenshi nta nubwo tuba tubazi, tunabibuka. Yego. Uyu munsi nanone twenda kuganiriza abakunzi bacu iki? Uyu munsi Ayiwe! agafuka kacu harimo ibintu byiza. Mana we, mwabantu, mvuga ngo tuganirize iki? Sha, ni umuntu twaganiriye shaho, message y'inkora ahantu irambabaza, irambabaza. Ariko ubwo yari ahereye kuki? Yari atangiye nyine ngo ashanga ngo muri intwari, ngo bino bintu ngo mwakoze, ngo bino biganiro byanyu ngo byadukoze ahantu. Arishima, ambwira, amuha ubuhamya. Yabanjije anyandikira message. Iyo message amare kuyandika, urabona ko kundi wandikira umuntu message ukajya utinda nko gusubiza ukuntu. Nako ntabwo ari ngombwa ko tumuvuga izina. Arangiza nyine arampamagara, ampa ubuhamya noneho bihagije. Ariko sha, reka Imana nidufashe. Ngaho vuga, banza uvuge nyine ureba abantu. Message ye ngiyi. Message ndende. Urumva? Ndangize arampamagara, nahise nyine nayikoropinze nyine, sinshaka ko izina rye rigaragara. Cyangwa wenda abonye ko ushobora kurivuga nyine utabikoropinze, ahita ucika ukarisoma. Oya, ntabwo namuvuga kubera ko abantu benshi turaziranye hano, kandi hano social media ntabwo ari byiza guhita umentioninga izina ry'umuntu ako Kereka kanya. wabiguhereye uburenganzira. Bw'ubu burenganzira. Mbese we yari arimo ambwira uburyo nyine yabayeho, mbese nawe ni nk'umuntu duhuje amateka. Nk'abantu mwe muzatwihanganira, abakunzi bacu, iyi content yacu hari abantu benshi irimo gufasha, hari n'abo tuba dushaka gufasha. Mu by'ukuri icampa muri ibi biganiro twatangiye hakabamo abantu bahindurirwa amateka cyangwa bumva ko basubiyemo intege. Ubwo usoma umuntu ugiye ukuntu bimeze, ni ukuntu yambwiye. Niba ndi busome iyi message. Yisome nyine abantu Yari babone. Muri make ukuntu yambwiye, yarambwiye ngo yabayeho nyine nabo ari abana bagize badagira ababyeyi. Birangize ari agakobwa naho ngo babuze ababyeyi ari abana batoya. Noneho bigera igihe cyo kujya gusabwa, agiye gushaka. Agiye gushaka, ageze igihe cyo gushaka, sha, niba nabyita bya bintu nabyita ngo gucuragurira umuntu, ariko buriya ngiye nameze kumenya ko ari umugambi, ni ikintu Imana iba itarakugeneye. Birangize umukunzi we bari barakundanye, abandi bantu bamujya mu, niyo nabyita ngo bamujya mu matwi, uyu mukobwa ugomba kumureka rero, umuntu udafite shinge na rugero, ibiki n'ibiki, urabona utagiye kugira, utagiye kwiha, niyo nabyita ngo ni akazi kenshi ino meze. Noneho uzi ikintu mbasha kumva? Ahubwo ni nk'Imana, urumva n'ubundi bikubitanyemo no muri ya ntuzo twari dufite kuganira yo kutumva amabwire, sibyo? No kutumva amabwire. Dore message ye yaravugaga ngo, yarandika, yanditse aravuga ngo: "Muraho neza, mumeze mute? Twebwe turi aho tumeze neza. Nifuje kubasangiza nanjye ubuhamya bwanjye, gusa ni uko tutari hamwe twakaganiriye nkababwira amwe mu mateka nasanze duhuje namwe. Nanjye ikintu kijya kimbabaza mu buzima, nkumva ko kuba uri imfubyi ari ipfunwe cyangwa ari nk'inenge." Icyaha. Ni igihe nagezemo cyo gushaka ndi umukobwa. Umuntu twari tugiye kubakana kandi umushinga wari ugeze kure, aza kumbwira ngo tubihagarike, ntamenye impamvu yatumye tubihagarika. Nyuma nza kumenya amakuru ko bamubwiye ko atagomba kubana nanjye kuko abona ko nta mbese Nyine nta adafite shinge na nta rugero. shinge na rugero. Wumve shaka, wumva uwo mwana agira antuza kandi ngo abantu, mbese ni ukuvuga ngo umuhungu bari agiye gukundana, abandi bantu bahise bagenda, wenda babona ari umutwaro. Urugero nkatwe, wenda urugero kandi nanjye ubwe nkanjye ushobora wenda ni nari imfura, wenda nk'umugabo wanjye ajya kumva amabwire agahita avuga ati: "Niyo mfura, reba bariya abana bose, ibiki n'ibiki." Hahandi umuntu yumva amabwire utazi ikintu ejo hawe Imana ukuntu yateganyije. Urumva uwo muntu, uwo mwana w'umukobwa yagize agahinda kangana gute muri iyo minsi? Urumva nyine yarihebye, atangiraga kwibaza impamvu nyine mbese atangira kwibaza ko umwana w'imfubyi, icya mbere ko urumva nyine abona ko ubupfubyi ari butera nyine nk'ipfunwe ukuntu. Urumva kandi icyo kintu ni ikintu umuntu ataba yarihamagariye, ntabwo aba ari amahitamo barahisemo. Ikindi cya kabiri, urumva yagize depression. Cyane. Urumva depression yayikize ari uko ashatse wundi. Buriya nabwo wenda yashatse, buriya nabwo buriya hari ukuntu wenda ataba afite kwisanzura ku mugabo wiwe, kate se nimwisanzuraho nyine wa mugani akumva Akakumva ngo ibiki wenda nico kubera ko ndi no muri iriya minsi wenda ikintu hari yari ibyo nyine arimo ntagomba abura. kumubwira, urumva? Ni ibintu nyine urumva biba bigize, kandi mu by'ukuri ni ikintu umuntu ataba yarahisemo akivuka. No kuba ugifite ababyeyi ntabwo ari ukuvuga ngo ni ubushake Ego, Mana, bwawe. ni umugisha ukomeye. Ariko sha, hari abantu ni ukuri kw'Imana muri nanone nawe iyo twahuye mu muhanda ambwira nyine, ambwira ngo umuntu nanone nawe ngo bigeze kugira ati sha, abana babayeho muri ubu buzima hari igihe babirenganiragamo, ariko twizere ko muri no minsi bitakibaho. Ugasanga wenda ngo bagiye ngo kumurambagiza, wenda tuvuge nko mu rugo abamo niwe mwana baje wenda kurambagiza, harimo abandi bakobwa bagenzi be, bagashakisha ikidosiye bamushiraho kugira ngo ntibikunde. Ntibikunde. Bakaba bamushyiraho dosiye ngo arahwera, ngo ajya arwara indwara yo guhera. Twebwe ikintu twabwira ubu nk'abantu nyine, nk'umukobwa n'umuhungu, ubundi icyo cya mbere ntabwo ari cyo ugomba kureberaho. Ugomba kureba ikintu, urukundo ni rwo rwa mbere. Ukaba se uyu muntu namukundiye iki? Ukaba se uyu muntu nimushaka, uyu muntu ni umuntu ni umugore w'urugo cyangwa gusa ni umugore w'aho ngaho mu rugo? Urumva, mukareka kumva amabwire. Noneho ikindi cya mbere umuhungu aba agomba kwicara agatekereza, ukaba uza uvuga ati ngiye gushaka urugo, umugore azaba ari uwanjye gusa. Abo bandi baza bavuga ngo ese ngo uriya mwana ngo nta shinge na rugero, ngo nta shinga, ngo yewe, ngo uriya ngo nta shingana, ngo wa muhungu Kandi ngo mu ugiye by'ukuri n'ubundi niyo yaba afite, ababyeyi bamuherukirana cyagiye mu bukwe. Sha, n'ibibazo ujya unahura nabyo mu rugo hariya, ntabwo ujya ubahamagara ubabwire ngo nahuye n'ikibazo mu rugo rwanjye, iki n'iki. Ni hariya wamushaka udafite ababyeyi, wamushaka ufite ababyeyi, ni hahandi n'ubundi bintu byose uba ugomba gukora iki? Kubyisimamiyaho. Rero njye nk'abantu, abantu bagereka kumva amabwire cyane, cyane urubyiruko, abantu nyine nk'abahungu naho, urumva? Sha, ikintu cyo kumva amabwire, uzi ko hari igihe wumva amabwire, wagera iri imbere waregire, tugajya usanga kuri Ubishyira ku babyeyi, ibyo kuri bintu. famille yawe, urumva? Nibyo nyine twaba tuvuga. Hari umuntu nyine ibyo ngibyo nyine by'amabwire, hari umuntu yaragize nyine yateretanye n'umukobwa, barateretana, kandi umuhungu pe yaramukundaga, kandi kumukunda nyakumukunda. Arangije akora iki? Abwira wa mukobwa ngo nabanze agende yerekane iwabo w'umuhungu. Iwabo muhungu. Ngo kugira ngo bamushime. Noneho umukobwa akamubwira ati se we ndagenda iwanyu babanze bandebe, nibatanshima ntabwo tuzaba tukibanye. Ngo sha, ngo byagora ngo kugira ngo tubane nyine iwacu batakwishimiye. Urumva, umukobwa noneho aranga. Amaze kwanga, ikintu cyabayeho, umuhungu yahise afatirana n'undi mukobwa. Gute? Nyine urumva, wenda niba uwo Umukobwa yanze kwiyerekana? Yanze kwiyerekana mbere y'uko basaba. None se wa mugani we, umukobwa we yangiye kwiyerekana ikivuga? Nose umukobwa we yari amamo kumubaza ati ese iwanyu nibo bazanshima? Urumva, ni wowe, ni iwanyu nibanyanga kandi wowe unkunda, Unkunda, bizagenda bizagenda gute? gute? Ngo ya, ngo njye sinashaka uw'iwacu badakoze iki, badakunda. Ahubwo urumva n'uwo muhungu nawe yari afite Hari nk'akajagari ukuntu mu mutwe hari we. ukuntu sinasobanukirwa iyo nkuru yawe. Hari ukuntu umuntu ajya kwiyerekana iwabo w'umuhungu, ibyo ni ibintu bisanzwe. Ibyo ni ibintu we yashakaga. Bagenda mbere bataranatangira n'imihango yose. Nta n'umuhango n'umwe baratangira, nta n'ikintu nyine na kimwe. Gusa nyine nk'uko waba ufite umufiyanse, ukagenda ukamwereka nk'inshuti yawe ati uyu muntu ni umufiyanse wawe. Wa mukobwa rero aranga, aba ati ibyo bintu ntabwo bibaho. Wa muhungu agahita okay sawa, nimba byanze reka dukore iki, tubana. Urumva, noneho wa muhungu ikintu cyabaye, yahise afata undi mukobwa. Urumva, kubera guhubuka, kubera na ya mabwire iwabo, aramubwira ati uzashaka umukobwa iwacu twakoze iki, twabanje gukunda. Ego komanda. Urumva, nibyo mpamvu mvuga, burya nuzajya gushaka uzamenye ko ibintu byawe byose, urugo rwawe niwe uzarwisimamira. Urumva, ab'iwanyu muherukana cya gihe hahandi hariya muntu uza muri tente, niho muza muherukana n'iwanyu n'ibibazo by'urugo, kereka wenda habaramutse habaye Abo nk'ikibazo bana gikomeye. Njye nsuye kuri ntuza yacu, abo bana bari bafite ababyeyi bombi bose, bafite papa na mama. Oya, nta babyeyi bari bahari. Njye ko iyi nkankuga ni ntuza, ni story yabayeho bya nyabyo. Ninde utari ufite ababyeyi muri bo? Umukobwa. Yo. Umukobwa nta babyeyi yari afite. Urumva, ariko umuhungu we yari abafite, ariko batabana nawe. Bari ruguru, ari bujye. Kugira Noneho aho ku naza ba se wabo, ni ku ba se aho wabo. Naza ngo ujye kumwereka none mushima. None urumvaga iwa azana kandi undi mukobwa, niwe bagiye kwerekana kwa se wabo. Aho ngaho yagiye kumwerekana, bahita bamushima. Ahubwo Cyangwa wa muhungu nawe, wa mugani ka kantu nk'aya story na nk'iyi message amaze kubasomera, yumvaga umukobwa amufiteho impungenge, ibiki n'ibiki, akanga kubimubwira direct. Nimba Wenda yaraciye no muri abo iwabo, akababwira ati: "Rero naza kuza mu mwanya." Noneho nyuma wenda aze guhita amubwira. Wenda umuhungu ashobora kuba nawe atari yashimye uwo mukobwa. Sha, Kuri ako nanjye kantu. nicyo kintu nabanje kumubaza. Ndamubaza nti: "Se uyu mukobwa koko mwarakundanye?" Ngo: "Sha," ngo "turakundana." Ariko ikintu kiba kibabaje, niyo urumva habaho ibibazo mu rugo, ariko nyine muri uwo muntu nyine bashakanye, ntibakora iki, ntiwahamagara iwanyu ati wa muntu. Ariko urumva n'undi mutima bavuga ati: "Ibi byose ni mu rugo Ni mu rugo babiteye." Babiteye. Kubera ko urumva baramushimiye iwe wenda nyine, kandi uwo yari yakunze muri we akora iki? Aramureka, agenda. Ahubwo iwabo bashimiye. Rero ikintu cyo kumva amabwire Shaka kumva amabwire ni ibintu bitabaho. Ni bibi kubera ko Especially birasenya. tugiye kuri bano bana bataba bafite wenda intuza, ababyeyi nyabo wenda baba mu miryango. Uzi ko umwana hari igihe bamubeshera ikintu ngo ayiwe nguriya, ngo nta bwenge agira. Ngo nta bwenge agira. Eh? Ngo arahwera. Ari amabwire ugiyeho, ukumva amabwire, ukumva abantu ibintu bababwira bavuga Kandi ku kintu. ntimuzi umugisha ubaho. Njye nzahora mbivuga, abana b'imfubyi bagira imigisha. Imigisha myinshi. Bagira None se imigisha. abantu bafite papa wabo ngo ni Imana, ntukora ako kantu ngo papa wabo ngo ni Imana Imana. Rero igahita iyereka ko Igahita imenya ko umwana wiwe bamubenza, bamubeshera. Namubeshera, nibo bagira imigisha. Ariko Abana n'ibitanga b'imfubyi, urumva nibo bagira imigisha, nibo bagira gute, nibo ni nabo nyine bubaka ingo zikomeye, kubera ko abavuga ati nta mikino nyine, abazi icyo gukora, aba yanze. Si tuvuze ko n'ababwira ba se Oya, batubaka, oya. Ibyo ntaho bihuriye. Ariko nyine ko turabwira ba bantu bajya banga gushaka abakobwa, cyangwa akaba yanga umukobwa, akaba yanga gushaka umuhungu, Hari n'igihe bafite ababyeyi ngo ni uko nta ngo ni ibiki, babyeyi. ngo nta, ngo bano bantu ngo nta ubukene, ngo ibiki n'ibiki, ngo reka reka, ngo ntabwo ngo nagira ngo bino bintu. He. Oya sha, bazareka. Umugisha w'umuntu ntaho ujya, uko waba umeze kose, uko waba umeze kose. Cyane, ni ukuri kw'Imana. Uragukurikirana. Uragukurikira cyane. Urumva nawe ibyo bintu byo kuvuga ngo sinashaka ngo uriya muntu, ngo kubera ko ngo adafite shinge na Sha, ni ukuri rugero. kw'Imana. Undebera nk'uyu muntu bakomerekeje gutya, uyu mukobwa bakomerekeje, ariko sha yambwiye amagambo menshi, ariko yaje gusanga harimo abandi bantu nyine batari babyishimiye nyine. Muri famille. Kandi uwo muntu mu bigaragara wari ugiye kumushaka yari umuntu nyine ugaragara nk'aho ngo afite intuza. Noneho hazamo abandi bantu basa Afite ubushobozi. basa n'abamugiriye ishyari ukuntu nyine yaramwereka ngo Bakumva bakora, bahita wenda bamuhereza nk'umukobwa w'aho ngaho. Ngo mureke, ngo ibiki n'ibiki. Nawe nyine yamwumvisha uburyo nyine bagomba kumureka. Atazagutura ibibazo byose. Uriya ngo ugiye kwikorera ngo urugo rwose, ngo uriya rugo ugiye kurwikorera. Ngo Niko kurwikorera. byabagendekeye, ngo rero uriya rugo ugiye kwikorera rwose, mbese wenda bagahita babona ko n'imitungo yiwe igiye kumujyaho. Kumujyaho. Nyine abantu bamuca intege, bamuca intege. Ati: "Ugiye kuzavunika utarabyara abawe." Ati: "Wavunikira." Ariko sha, nyuma amahirwe yaje kubaho. Ariko Imana sha, Imana si umuntu. Hahandi ajya ngo Imana si iki, Imana yaje kumuhindurira amateka. Ubwo uzi ahantu ari muri bya bihugu. Ndabyumva, ndabyumva. Imana yamuhinduriye amateka. Noneho wa wundi nyine wari ugiye kumushaka Iwe ari aho. Hari aho Imana igira gutya igakora ibintu, ugahindura ibintu Ahubwo wenda umunota kimwe umwe. nuko wenda iyo ashakana n'uwo nguwo wamubenze, kimwe nuko ari na nisi ari kuba arira nyine mu rugo rwe atishimye. Wenda uriya muhungu yereka kumva amabwiraga wenda Agahita byari ati: "Reka nshake, reka reka mushake." Mushake. Ariko hari ukuntu Imana igiye kunyuzaho ikintu, we wabonaga ari nk'umugisha wawe, ukabona cya kintu ntikibaye, kumva ari inzira z'Imana ishatse kugucira, ishatse kugucira ngo utinjira muri cya kintu, ngo uze kubabara, cyangwa se wenda ugire ahandi hantu ikindi kintu kibi kikubaho. Bene abo bantu none urumva nk'uwo muntu wabana ngo reka manze ngo mbaze famille. Sha, reka nkubwire, njye ndi akari nkanjye ni ukuri sinagushaka. Ukora iki? Ahubwo nabona none ko ari igitambo bagiye kunshiramo. Gute? Ntago ngo manze njye kwiyerekana, nta yindi migezo. Kwiyerekana ni ngombwa, ariko se wenda hari ukwiyerekana nawe ati wenda bafashe irembo. Barasabye Oya, ibiki. oya. Naho kwiyerekana gusa, urashaka kuvugana n'umuntu ngiye kujya kwiyerekana. Ahubwo uwo muntu nta misimamiyo nawe aba afite. Nta Aba afite kareka akajagari muri we. Mwaba afite akajagari mu mutwe muri we rwose. Ibyo bintu ntabwo aba ari byo. Urumva? Izo ni zimwe muri challenge twagiye tuvuga abantu bagenda bahura nazo, wenda atari kwifatira umwanzuro. Ibyo bintu ni ukuri, niba bikibaho, mwa bantu mwe, ntituzumva amabwire. Nuramuka wenda uramutse ubonye bikubayeho, ahubwo uziyegereza uriya mwana uvuga ati: "Uyu ni umugisha Imana impaye," aho kuvuga ngo ugende wumve amabwire nk'abo bantu bagenda Ahubwo bahura ubwo n'ibyo uba bintu. ugomba kumukundira icyo abandi bamwangira, akaba aricyo kigutera kugira ngo umukunde. Urumva? Kubera ko ntubuzi ejo n'ejo bundi uko bizaba bimeze. Urumva? Kubera ko ewana ni amabwire abantu bose nyine, usibye no kuvuga ngo no mu gushaka, no mu bundi buzima busanzwe, abantu nyine bareke kugira gute, kumva amabwire, kuko amabwire niyo ari mu gutuma abantu ugasanga niba muri nk'inshuti mugatandukanira kubera icyo kintu gusa, kubera ko wumvishije amabwire utabanje nyine ngo witonde. Amabwire arasenya, amabwire, mana we, amabwire atera inzangano mu bantu. Cyane. Urumva, amabwire nta kintu kizima ajya agezaho umuntu, ntacyo. Nta n'umuntu wari wahirwa ngo kubera ko yagize amantuza, kereka wenda akubwiye uriya muntu ngo arwara nk'indwara, kuko nyine uzi ko nyine izwi, aho ngaho birumvikana, wenda niho byaguhira. Ariko gusa mu bundi buryo amabwire ntajya ewa, ntiyubaka, ntakora iki. Cyane, ni ukuri kw'Imana, ibyo bintu nibyo byishe sosiyete yacu, ibyo bintu nibyo byishe abantu benshi. Iyo wumvishije amabwire, akenshi usanga n'icyerekezo cyawe gitaye, ugasanga aho wari uteganyije kugera, kubera ko wagendeye mu magambo y'abandi, uhora wumva ntuze, nta musimamo ugira mu bwawe. Reka tugire tugana ku musozo, tugire icyo inama twagira abantu. Ni iki wumva wababwira? Inama nababwira, wewe muntu uri kudukurikirana, cyangwa wenda ufite, niba hari umuntu mufitanye wenda mwenda nko gushinga urugo, ariko wenda ukaba ugenda wumvaho amabwire make make, njyewe ikintu cya mbere nabanza kukubwira, wewe ubwawe, ubuzima ni ubwawe. Umva, iterambere ryose wagira niwe warigeraho, kandi mwarigeranaho n'uwo muntu. Njyewe ikintu nabanza kukubwira, wabanza ugashishoza. Inama nakugira, ukabanza ugashishoza n'uwo muntu muba mugiye wenda kubakana urugo, mukabanza mukicara mukaganira, mukabwizanya ukuri, ukamubohokaho. Nawe iyo ubohotseho umuntu, nawe ajya arusha ajya afunguka nyine, akubwiza ukuri kose, kereka nyine iyo utamubohotseho. Mugende mwicare muganire, urumva, mubwizanye ukuri, kugira ngo kubera aho ko kugira ngo ukuri ayandi magambo y'abandi bantu naza kubera ntazasange ukuri kuba kuri mu muntu ntabwo kuza kuva mu bandi bantu. Urumva? Mwice wenyine umubwize ukuri, kubera ko nta wundi muntu uba ugufitiye ukuri, ni wowe Ni muri wowe wowe wenyine wenyine uba kukurimo. ufite ukuri kurimo. Urumva, nyuma y'ibyo byose uzubona nyine ko ibyo bakubwiye nyine aba ari ukubesha. Ikindi, ukicara umenye ko bariya bose birirwa bakubwira, ni hariya muza mutandukanira, hariya munsi w'ubukwe niho muza Muza mutandukanira. mutandukanira. Ariko ubundi ibindi byose, ubuzima nyuma y'ubukwe, ibintu byose akaba ariwe wirwariza. Nuko iyo niyo nama yanjye nababwira. Reka tubashimire mwebwe mukomeje kudukurikirana aho muri mwese mutandukanye. Mw'abantu mwe, tubasaba kugira ngo muturebere ibiganiro bikarangira. Abantu mutaradukorera subscribe, mudukorere subscribe, ni ibintu byoroheje. Dushimira abantu badusharingira, abantu badukorera like, abantu baduha comment. Imana mu ijuru ibahe umugisha, ni ukuri turabakunda. Ibihe byiza, Imana ikomeze ibane nawe, murakoze.